Manipulate ọmọ mi, you pretended as if you love her. Jesus. Jesus. Akusi mukobwa. Akumiro na ntese ubwo winya. I wonder. Kumanina. Uzi ubuhanga rino koti rikoranye. Iri koti rikoranye ubuhanga umva. God have mercy upon us. Abyumvishe. Ese ni ibiki wowe ntabwo uzi ibintu biri kumvuna pe. Ibiki se? Ikibazo cyanyu abakobwa muhorana ibibazo. Ni ibiki? Ariko wabo kuki ubavuga ngo abakobwa duhorana ibibazo? Ese hari abandi bantu bahorana ibibazo nkamwe? Nari kuziranye n'abakobwa benshi. Oya ni wowe nzi. Ni wowe nzi. Sorry. Basi ko nari mvuze amako kantu byihangana ariko nawe urafuha. Gira ntari bimbwira. Nyine ibiki biri kukuvuna? Nakubwiye ko ibintu bizajya bikubaho uzajya ubimbwira kwa ko dukundana. None se nyine basi reka nkubwire. Hari undi muhungu muri gukundana. Ugize ngo nsobanurire. Uwuhe muhungu? None se mbwira vuba rero nyine. Ese nubwo ko ari we muhungu wenyine tuziranye. Mama ntacyo ninjye tuziranye ngambwira. Biri kukuvuna ni ibiki biri kukuvuna? Wari ubizi yuko kuva twaryamana narongera kubona imihango. Inka data turashize none. Utarongera kubona iki? Imihango. Reba amezi abiri arashize. Kandi nta nubwo ukwezi kumwe bishoboka ko umukobwa akwirenza. Imihango iki? Ubwo impamvu utarabibona nuko igihe kitaragera. Ibaze noneho no ku ishuri. Akawunga karananiye kandi nakundaga akawunga ku ishuri. Ubwo bisobanuye ko utwite. Uratwite. Ni yego. Iyo wabuze imihango ubwo utwite. Nyine se si ubyumva ko ari. Ntago ari byo. Ntago ari byo imihango ubwo ureba aho yacaga byimutse. Wakoze ukumva se ko n'akada katatangiye gukomera. Biki? Njya bavuga ngo iyo umukobwa atwite akada kiwe karakomera. Kabaye na kanini njye ngira igifu kingana gutya. Ndase gukomera kandi njye buriya wajya nderekwa. Impamvu iyo nda yawe ikomeye nabonye iwanyu mutajya mutoranya ibishyimbo ubwo wamizemo amabuye si mwebwe mutekamo mugapfa gusukamo ubwo wamizemo amabuye niyo mpamvu inda yawe ikomeye. Ubwo wajya ureka ibyo ngibyo wakubwira ko n'ibishyimbo noneho biri kunukira nta kibiryo. Ahubwo numva nshaka no kunyara ndi kunyaragura buri kanya. Kusinyara ngo ugende unyare hano. Jesus. Jesus. Akusi mukobwa. Akumiro na ntese ubwo winya. I wonder. Nyara hariya zitarakumanuka zose. Kumanina. Manipulate ọmọ mi, you pretended as if you love her. Aha. We are summer. None se mwana wa ntabwo bufite nawe ugiye kuba nk'abandi pe. Mama birangiye kundeba nk'inyarubariro. Uhagaritse umwana w'abandi mu muhanda. Ngeze ibyo nsize mu rugo ibinywa tabi ibyasinze biza bihirimangana ngaho uriya nawe uriya nawe nitaga kari muzima ngo araranyara mu kadobo none nawe uhagaritse umunyeshuri w'abandi mu nzira. Ntago ari wembaza ni njyewe. None ibi ni ibiki murimo se n'umwana w'abandi? Nese yarari kunyara. None se yanyara umushinga hejuru wamunyaza? Oya ntago namunyazaga. None se niba utamunyazaga wari umushinze hejuru kubera iki? Warebaga uko anyara, warebaga aho zituruka, warebaga iki? Mama basi ibyo reka tubyihanganire ahubwo nkubwire haraka ndakubonye impita numva hari akantu ushaka kukubaza. Ibyo mbaza ni ibiki? Njyewe mfite akajagari ko mu mutwe, ndagira ibyaje byasinze binywa itabi, nkagira ikindi nacyo nari nizeye ko ari we mwana nzabona ari muzima. Nawe ngo araranyara mu kadobo, umva nunesha umutwe. Niyo mpamvu jyewe ngiye kugenda nkajya kubaza umushuti wanjye aho yavunjira abantu. Se wahita nkakubaza. Ariko ibyo mbaza ni ibiki? Kuvumbura ibyo Nyine garuka hano nkubaze. Kuvumbura ibyo mvumvura. Kuvumbura ibyo mvumvura. Se reka nkubaze. Ngaho se Garuka hano nyine nkubaze. Mvumvura ibyo mvumvura winkereza izuba ryamennye agahanga ureka kumpagarika. Mama nyine nagiraga ngo ungire inama. Ndakugira inama ariko y'ibiki? Nanjye ndajya kugisha inama y'uwandogeye nawe ngo ninkugire inama. Nyine mama umuntu iyo atwite ni ibihe bimenyetso nyine bigaragaza ko atwite? Twasigari we. Nari ntangaye ibindi umbaza. Utwite se ubundi urambaza wagiye kubibaza. Sha mwana we. Cyangwa ukabibaza uwo wateye inda. Ese kuri umubyeyi wanjye ntabwo ugomba kunsobanurira. Njye mperuka bavuga ngo umukobwa aba atakijya mu mihango. Iyo mihango itakiboneka se ubundi ntaba atwite. Atangiye no kurukambwa avuga ngo mahe ngo ntago ndya amashuse ndya ibishyimbo, atangiye kujya anukirwa n'ibintu byose. Hari n'abahurwa n'abo baba n'abateye n'izo ndaho bahuriye barakenda kwicana. Ugasanga arabaza ngo wampa agashati ke. Nibyo. Nibyo byonyine. Nibyo n'ibindi byose bigenda binziraho n'uwintesha umutwe nanjye ngenda njye kwibariza ibyanjye. Sibi hari ikindi umbaza se? Nta kindi ni icyo nkubwiye ko umukobwa aba atakijya mu mihango. Ikindi cya kabiri agatangira kurukambwa avuga ngo sindya amashu ngo indagara ziranukira, ibintu byose bikamunukira ugasanga araruka nk'uwo barutse. Nibyo ngibyo. None se n'indagara ntazurya? Wapi ntabwo nzirya. Sinakubwiye ko zananiye. Kurukura rukase? Sinakubwiye ko iyo watetse ibishyimbo mutangiye kuruka mu gikari. Kawunga no ku ishuri ntabwo ukirya? Ntabwo kawunga ku ishuri nkirya pe. Mama nase wumva hari akantu kamwe nibagiye kukubwira. Ngwino nkakubwira. Ibyo mbaza bitarangira neza. Wemera icyo mbaza kwa? Ibi. Ngaho se mbaza ibyo mbaza ni ibiki? Erega ngiye kurengera hakurya iriya ndarenga kariya gasozi ka kuri iriya shyamba. Nese ubundi ugiye he? Ngiye kubaza umuntu wandogeye ariko ibintu biri mu rugo. Mama nawe rero ukunda ibintu bye. Byihorere. Nese barakurogeye ubu ngubu ubona baraturogeye. Batandogera se wowe warusohotsemo sindebe ibyo ngusanganye ngo uhagarikiye abanyara. Ibyo banyaraga niba banyaraga asigare we. Uyu mukobwa rero ntabwo uzi ikibazo gihari nyine mama. Nyine biriya bintu nakubazaga by'inda. Inda ngo by'abantu ngo bantu ngo batwite ngo bagira ibihe bimenyetso. Neza ko ubimbaza nkaho hari wowe wateye inda, ubundi ibyo mbaza ni ibiki? Nyine uyu mukobwa namuteye inda. Nkabivuga nyirangara. None ukambaza ngo ndajya kubaza iki hakurya iriya? Ubwo se wowe urumva uri mutaraga? Wowe ugize utyo urambwiye ngo umaze gukura ngo ugiye kwihigira. None ibyo wahize ngo ndagusangana n'abakobwa ngo banyaraga ngo wari ubahagarikiye. None ngo hajemo n'ibyinda. Ubaga wifasha. Nkubwiye ko ubaga ukifasha. Nese ndifasha gute kandi uyu mukobwa ubizi ko mama nese ubu ngubu ugiye kunyiyaka. Ndakubwiye njyewe nyirangare ngo ubage wifashe kuko nibyo nsize mu rugo ntibyoroshye. Hari ibindi umbaza si icyo washakaga. Mama nese mbigenze gute? None se niba warayimuteye uragira ngo nanjye nongeremo indi? Sundi kuki wowe watwaye inda koko? Wowe se wayimutereraga iki? Si wowe wambwiraga se ngo ntabwo ngo mu cyaro batwara inda. Ye maze nawe urakamanika rororo yego disi we yego ye. Yaragutinitse nyine none se murahabimbaza ngo ngiye mbikore iki? Mama ariko wumve ko birabizi ko ari n'ibintu bishobora kumfungisha uyu nguyu ari umunyeshuri. Wenda nibashaka bazagufunga n'ubugabo none uragira ngo mbigenze. Uragira ngo mbigenze ni ngaho mbwira inama ushaka ko warayimuteye nyine none uragira ngo nkugire. Uzagende mu bantu ntiwambwiye ko wakuze ugiye kwihigira hari ibindi umbaza. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ukasubira iwanyu. Every day I need the burudi of Jesus. Wamvuna muheto we nunkozeho. Ngaho ngira inama y'ukuntu ndi bubigenze.